Cheetah Magic 2017. Eh, de, eh, oh, I didn't think you know, Julius uriya muhanze ntago akora kirya cyamamare ntago gikora arakora twemere oh yeah success is sexy of course it's sexy yeah, it's sexy, sexy muri it's muri it's not sex becomes with the sex and no success no kubona izamusiga yivante no izamusiga ari muzima kuvuga gutera intambwe nk'iyawe akambika impeta akinjira mu rugo karongorwa ayiwe se numubwa wunye cyangwa ari Michelle iradukunda cyangwa Sara Antoinette cyangwa se wenda Marene akaba Sandrine isheje mwifurije guhirwa ikibazo cya nyuma gituje ari nacyo gisoza iki kiganiro umusore mukundana wamweretse mama wawe Bye, together. Tekereza ijambo rimwe Ego Liquor Store Nikuruyenzi Cheetah Magic Reka ngusuze kandi nkwifurize kumererwa neza wowe ureba kandi ugakurikira inkuru n'ibiganiro tukugeza kuri Cheetah Magic TV nizere ko ukomeje kumererwa neza mu bice byose uherere mu bakoze subscribe wakoze subscribe munsi ku munsi utarayikora nawe akande hondo ukomeze kugenda neza nitwa Julius Cheetah ndi kumwe n'uyu mukobwa muri kureba utabenye witwa Cyu Tava Scott bazagira ngo ni Cyu gusa Cyuzuzo amakuru yawe se ni meza cyane wowe Tava ameze neza Shimegura nawe nanone Nanjye duheruka na cyagiye hari haruguru turi kugana nza kukwereka Aniseti wavuze ko wari waje kunyereka fiance ukareka kwijijisha nakweretse Aniseti turi kuri kisa yaje kunyereka fiance Ni Cyuzuzo muramumenyere kuri Kiss FM ndetse by'umwihariko ni umwe mu ba host bane b'ikiganiro tugezweho n'abagore no n'abamama bane niko bavuze abagore bane ngira ngo episode ya kabiri waravuze ikiganiro mugezweho n'abamama bane uhita uvuga ngo ariko yisa mwamubonye I was manifesting ubwo rago ndaho umumama wasanga nyine byaranshinze ndumvaga narahuza abagore bane ko twese turabona excited cyane ari nkawe se ari nkanje you know ari nkawe ama topics mwarapanze ikiganiro and finally mukabona giciyemo sha the excitement is real nyine twa twishimye kamwe kuba ibintu twatekereje birimo biraba noneho realite kwa twaratangiye biri mu mutwe tukavuga ngo tushaka gukora gutya tuzaya tugenza gutya tureka tubijyane hari ture ko babyemera finally bigacamo you know Cyuzuzo Dark. Nakundaga ka Jingo kawe kamakuru kuri Radio 10. Amakuru mwateguriye kandi mugiye kugizwa na Jean d'Arc Cyuzuzo. Yego. Gaye tura tu Jingo twari turyoshye bya tari twamakuru. Byatumaga uhita uvuga amakuru uvuga uti ndakaze. Nabwo uri wenyine uri kumwe na Christella. Ndi kumwe na Christella Mucyo. Numwe muri bagenzi bagiye dukorana ikiganiro ishya. Yego. Mutubwireho mbere yuko avuga cyangwa atwibwira. Mbere yuko turyoherwa n'ijwi rye. You know? Ni numudamu, numumama yanyize imbere buriya muri secondaire. Buriya kuri twese turi mu ishya twize mu ndatwa. Imyaka itandukanye ariko Nego icyo giye twari tukirinda twanyabuto byari kirinda twa eh uninda twa ninkesha numu miruka ni umukristo cyane yaniririmbye muri ko hala oya ngo uheruka nago duheruka kujyana mu misa so that's the problem urumva ni ikibazo Christella Mucyo meze fresh yes akuzwe Julius Ndatunguye kuba ari gutya mbwiye ngaho bibwire tuzire yeza kuzo iteka ryose mucyo gahorana imana
kuri kunde wacyo ntegereje gusubiza harya basubiza ngiye subiza ngeze kuri kumbaza imbeho y'umuntu akubwiye ubwaro ni imana imana muragendana so nari ngende kubyo cyuzuza yaravuze byuko nari ndi umukristo agwiro kusenga n'umunda cyasenga nago iramana nago wayivaho nago bibaho iyo wayisenze uzi ibyiza byose yagukoreye ku buzima bwagenda kose ugomba kumisukira ngi ukiri ukiragiza imana Christelle cyuzo yaratangiye ati no mu mama nzi usenga cyangwa ufite imico ijyanye no gusenga ibindi byo birumvikana ntabwo muheruka muri churches kubera ko insengero zizima zigiye zifunze na conditions zizaho ntabwo abantu bagihuza igihe izindi details ingenzi kuri Christelle mucyo no mu mama umeze ute cyangwa se ni muntu ki ugendeye ku mico yawe okay Christelle mucyo nkuko bivuze ndi mu ba co-host ba Ishya Ishya akaba ari ikiganiro gishya cyatangiye kiri guca kuri TVR nokuvuga ngo RTV cyangwa se RBA mu buzima busanzwe nkora mu bintu bijyanye n'imiti nize ubuvuzi ariko agashami k'imiti ni nabyo nkoramo kama ndi mu bintu byo guhananira kugabanya stigma ku bantu bahuye n'ikibazo cya HIV ni ukuvuga ngo akato gahabwa wenda abantu banduye HIV yaba ari abarwaye sida cyangwa se abanduye HIV no guharanira yuko ubwandu bushya bwiyongera mu bantu bugabanuka ahubwo uravuze ngo butiyongere bwiyongere ubwandu bushya bwiyongere bugabanuka ahubwo bureke kwiyongera Kristo bureke kwiyongera okay nibyo maranira ko ubwandu bushya butiyongere yego voilà you know abantu bakora mu buvuzi cyuzo ujya kumva ukumva ari nko kwigisha nko kuri television cyangwa kuri radio ati ibi ngibi bishobora gutuma ugira amahirwe yo kwiyongera yo kongera amahirwe yo kurwara prostate cyangwa se ngo amahirwe yo kwandura ayo ntabwo bari amahirwe oya nuko ngo wenda ijambo ryari harakantu kamwe kaburagama ariko nibyo akora nibura niyo tufite nk'ikibazo kijyanye iyo turi kuvuga nko kuri sujet ijyanye n'ubuvuzi urumva ko wabafiteho notion irenze niyo twe dufite aka notion wabafiteho ubumenyi burenze ubwacu kuri barasoma nawe barasoma byari kuguziwa akagize kari personnel uramuhamagara Ya urumva ni nk'umu grand sœur yine naherekera mfite nubwo tutari close ariko ni umuntu uzubwenge ubuzi neza ko icyo wamubwira cyose ntago ashobora kujajinga ahubwo arakubwira nyine ibintu biri logique you know kandi agufashe so ijya ni umuntu nshobora guhamagara nkambwira nti se iki niki ubitekereza hiki par exemple oh ya par exemple arwaye umutwe udakira ashaka kumbwira ati genda unywa amazi washakaga iki ntabwo icyo kibazo kitari iki ntabwo uhita ukeka ngo wenda uhita uvuga uti buriya byatewe nuko oya kirazira gukekera kubera yuko akenshi umurwayi iyo umuntu arwaye cyangwa se umuntu atameze neza niwe mu mubiri w'ubyumva bivuze rero ngo ugomba kwizera ugahereza ugatega ugutwi k'umuntu nyine ukubwira kurushaho kumukekera cyangwa kumutekerereza iyo cyuzo kenshi ngo kumukeye cyane atamubwira ni buriye impamvu ni iyi ngiyi kandi bikaba bihu imico bibi imico bibi ugukekera abantu nawe tuganira ibintu bibi kandi kamwihorere usibye kuba Christelle ari Marene wa Michel Iradukunda urumva bari inshuti kuva kera byihariye wowe none uyu muntu wamumenye ryari ni umuntu uri muri team yanyu we utarasanzwe boostinga cyane mu ma radios nk'uko mwe mwese mwaje muhurira kuri za Isango za Royal FM mukagera muhurira none kuri RBM mwese wamumenye ryari Christelle harya ni hari 2006 2006 ni mwa gatatu ra 2006 2006 cyangwa 2005 cyo giye mukora yako hari yagiye yitwaga gute yari 2005 ikorari Aisa yabagamo oya Aisa yaje arekrashije ikorari yaratangiye and I don't think it was her thing nanjye korari ntago yari ibyanjye narasomaga mu kiriziya wari muri korari biratangaje cyane kubona wambaye ikanzu uri kutubwira uti isomo rya kabiri ikibazo yabaga dimanche twambaraga amakanzu indi mibyizi mu mibyizi twambaraga imyenda uniforme zacu nyine ukagenda ugasoma isomo rya mbere kuba ari misirimo isomo rimwe gusa noneho ku cyumweru hari isomo rya mbere rya kabiri ibisabisho you know bakaduha amakanzu
No, no, rero ngiye nyine mu burebure bwanje bwa hafi ya ntabwo kandi nyine bagomba kugira amakanzu ari average ashobora gukwira umuremure umugufi nibiki wagira ngo nabaga nibye kanzu papa Ariko it was good ni bimwe mu bihe byiza ashobora kuba naragize mu Kristo bwanje akubwira mu Kristo cyane cyitwa French service za Sunday ni ibintu byaza yego kuvuga n'igifaransa cyinshi oya ndagerageza cyane cyane iyo cyane cyane ndi gusoma ibitabo ari kumwaka message ka romance nko mu gitondo oya waramutse nayo sigeye kunda ntabwo ari Christelle ndi kuvuga ni waramutse neza rukundo sa kose ntabwo ari ngombwa kujya mu gifaransa umushiri wawe umwandikira umubwira waramutse neza rukundo hanyuma we akunda kukubwira ngo iki Ndabwo cyuzo wamweretse Christelle nk'inshuti yawe. Sinago barahura ariko you know because of covid karamuzi na baraziranye kwa. Kuri televiziyo. Akora kuri televiziyo. No hari ukuntu ubuze umuntu nyine nago cyose cyumva bavuga ngo umuntu muzi kuri televiziyo. Muzi mu mafoto. Kuri televiziyo Christelle. Oya umuzi mu mafoto. Kandi uramuzi. Oya nuko nshatse kuvuga ngo muzi mu mafoto, muzi kumwumva mu ijwi, amuhamagara ni kwa kundi nyine wa ni nko akunda ubuze umuntu kawumeze nka umuzi mutarabona nango mwicarane bivuze ngo umunsi twabonanye bizahita biba bizahita byihuta urateganya kumwereka ryari rero bagenzi bawe Aisa Michelle na Christelle oya Aisa na Michelle baramuzi Christelle arasiri urumva Christelle urumva hajemo nibintu bya covid so covid irarengana covid yaje mu kwa gatatu mwaka ushize yego none se urumva Christelle twaherukaga mwaka wose Christelle oya nanjye icyo gihe urumva nari ndimo ndagenda mu present abantu gahoro gahoro so ntabwo byari byoroshye ko abantu bose bita mbaho nzagerwaho ryari you know nitumara kwikingiza wowe nanjye nawe icyo gihe bizaba biri safe yewe nonaha rero ariko nka Christelle ntabwo namushyira muri risque nyine umubyeyi ataha mu rugo rurimo abandi umwereka boyfriend wawe ni risque Christelle wabyumvise ni risque za covid nawe ubwo mugenda afashe risque nza kukwereka amiseti wowe na Antoinette ariko hari imbere ya covid no si niho muri December nitariki ndayibuka ni 28 December icyo gihe ntabwo nari ndimo ntabwo rigize gute ntabwo nari mpari Ari se tuna kugeza umuntu mu munsi. Oya. Oya. Kiri ko mbere y'abantu ahabiri cyarimwe kuko mbese numva ko ntari ndi ni Kigali. Wiki. Niba ari ukuri ko kiri kubivuga utari kumwe. Ndagenda kurebye le 28 wapi. Le 28 hari soir ugiye gutangira girls talk. Cyangwa ari nimye hariya hari muri ntabwo hari muri weekend hari mu byiza. Wari wakoze. Ahubwo wari wakoze ku manywa hari. Nyene nakoreye Austin. Oya yarahari. Austin yarahari. Kamyeme. Nari gukoresha rani seti ntabwo rani seti nakweretse cyo. Turabizi ko ari wa mwana uzajyana mu rugo tu. Ureka tumuveho. Umaze iki kingana kimuntu ukunda cyo zo. Igikuri cyo shaka tuva ko aho kajya kuwanje se. Ashize igihe. Ibyo yoboye ikiganiro. Ashize igihe kiringaniye tu. Ashize igihe kiringaniye. Iyi ni gift yagoye kuri Saint Valentin ko uhise utangira kuzirikana. Aho ya nuko ngira gatandatu ko gukora kuri channel yanjye oya ariko ni gift ya isanzwe oya nako naguze tu ariko byo kubazwa ku mukunzi wanze babikomeye murabona ukuntu cyuzu yahindutse ago yabyoroshye umwana w'abandi se sha uwasanga ari gukorora kandi iki kiganiro nawe afite amasoni menshi you know kumutera amasoni reka tukubwire cyo nukuri hanyuma Christelle uyu munsi nabonye promo y'ikiganiro cya ishya gishya epizode nshya irihariye cyane ihariyemo ibiki rero epizode y'uyu munsi twavuze ku bijyanye na social media muri rusange ese tuzanira iki nk'abantu kuko nta n'imyaka icumi ishize cyangwa cumi n'itanu usanga abantu bose bari kuri social media ugasanga buri munsi uyu muntu wese afite WhatsApp imyaka yose yaba afite kuva ku bantu bafite za cumi n'irindwi cumi n'itanu TikTok zaraje haje IG Instagram ugasanga Twitter ahari so ni ukureba ngo izo na YouTube ni ukureba izo
izo social media muri rusange ziduhiki twebwe nk'abantu ese tubasha kuzifata gute icyo kigano cy'uyu munsi n'icyo ngicyo kiza kuba kiri kuvuga kuri iyo ngingo ni izihe ngaruka ziri positive n'iziri negative araza kutubwira iziri negative Christelle iziri positive social media yazanye n'izihe cyozo zo umuntu yamamaza ibikorwa bya you know ngo kugira ngo menye ko hari aka video gashyashya kawe kubera ko ngo following mpita mbona tiza nyine mbona promo Nindi umufana nkahita njya kuri YouTube zihuta njya kureba nyine tu ubwo urumva rero bituma abantu banamenya ibikorwa byawe bakamenya nkuba abantu benshi bamenyisha kubera ko twapostinze kuri za social media zacu imbuga nkoranyambaga zacu nyine tu barangiza bakahita bavuga bati oh okay iki kiganiro kizatambuka ryari urumva ko imbuga nkoranyambaga ni uburyo bwiza bwo gukora business ni uburyo bwiza bwo gukonekta n'abantu ni uburyo bwiza bwo kwamamaza ibikorwa byawe ikaryoha cyane usibye kwamamaza hari bon hari kwamamaza hari n'umuntu ugira brand nawe ubwo akaba ari brand akaba afite ibyo yamamaza usibye iki kintu cyo kwamamaza cyangwa gupublia ibigufitiye akamaro ikindi izindi ngaruka nziza nizihe ni no kureba iby'abandi bari gukora sometimes tugira tendance yo kumva ko turi muri mu kantu kaje twenyine ukareba abandi aho bageze ukagira ama idea aryoshye nge ni nka niho nkunda gukura utuyide twa wenda two kuvuga ngo utuntu nataka mu nzu utuntu nagira gute you know shura kwa kuri ibintu byinshi cyane hanyuma Christe ni izihe ngaruka mbi noneho sitari nziza ku buryo society ikwiriye guhangayikira ingaruka social media yagize social media ikintu cya mbere ni uko hatangazwaho amakuru menshi amakuru menshi rero hari igihe hatangazwa amakuru ugasanga si ukuri umuntu ashobora kuvuga ngo tuwende Julius Chita twa umuntu ashaka kwicara agahimba ikintu gusa kuko ashaka kukwangiza akavuga ati bakoze ubukwe wa musheri wawe agahita abifata ko ari byo kandi atari byo so urumva rero social media nubwo hatambukaho ibintu byinshi byiza byo kubaka abantu ariko hari n'amakuru ashobora gusenya ikindi kibi cya social media ni uko hariho biterwa n'imyaka hariho ni ukuvuga ngo information nyinshi zitaba zigenewe buri muntu wese ujya urumva rero social media nk'izihe cyuzo zo social media abantu barisanzura cyane kandi bavugaho ibintu byose uhereye hari abajyayo kwigisha ijambo ry'Imana hari abajyayo bakavuga ibintu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere abandi bakajya kuvugiraho ubusambanyi bakajya kuvugiraho wenda gukoresha ibiyobyabwenge and what's not kubera kuri kubona wenda umustar kanaka ari kubikora na undi mwana nawe agatangira gutekereza nyine ko ari bwo buzima agomba gukora kubera ko se hari bina promoting wenda ibintu bitari healthy bitari byiza kuko social media ifasha ishobora kumfasha kubeshya ishobora kubeshya abantu ko mbayeho neza kandi ntabayeho neza nambara neza kandi ntambarane wasanga nanagatiye you know ako kantu nambaye ariko nyine nagiye nkareba resite ndi mfotora ntahagaze ibyo ndimo akamfotora da nkaba posting agafoto keza and people abana bandeba bakazagira ngo nyine you know nagezeyo meze neza cyuzo ari kutubwira uburyo bigira ingaruka ariko cyane cyane kuba kubigitsina gore ho biri too much ugeranyije n'abagabo bajya kuri social medias baka branding bya bindi byo mu buryo buri negative urutsanye kutubwira ingaruka zabyo muri rusange nk'abigitsina gore cyane cyane ko namwe ari bo muri bo niyo mpamvu ari cyo kibazo nifuje kubaza ubona biterwa n'iki ugasanga cyane side y'abagore n'abakobwa yaba baritoya n'abakuru nabo baba ariho usanga bari expose kuri internet cyane ubuzima bwabo I think hari n'igihe baba bashaka ubuzima bworoshyerega rimwe na rimwe anyway hari igihe nari ndimo ndavuga ngo umuntu areba wenda undi ibyo yagezeho agashaka kumwigana wenda ari kubeshya hari n'uba atari kubeshya yarabigezeho you know yarabikoreye ariko undi kubera ko abonye kanaka afite akamodoka ke afite inzu ye akavuga ati kura muntu tungana kubera iki ngiye ntabifite kandi murangana ariko se ibyo yakoze akaza amaze imyaka akora wowe uri kureba resultat uri kureba nyine ibyavuyemo ariko niba ari kabiri ntabwo wigeze ukora rimwe guteranya rimwe kugira ngo iyo kabiri uyigereho none se ni gute uri gushaka kujya nuvuga ngo n'abantu bari gushaka ubuzima bworoshye yabonye abandi bari mu bwato you know kavuga uti nacitswe nanjye ngomba kubigeraho ibyo bintu ugasanga rero nyine bise bituma ashaka inzira zoroshye rero ntabwo uzikorera okay urazikora ariko mu buryo bubi nyine I mean ubuse Chita I don't
sintekereza ko wakwishimira kuryamana n'umuntu kubera amafaranga nyine ngo umve urishimye nkayo waba wakoreye ku mufuka wawe nyine wayaharaniye you know ariko nabo bayayakoreye ariko biravuna biravuna nyine ko cyuzo niki kitavuna oya ariko bivunana birarutana birarutanwa kuko at the end of the day we waje hano uri mu kazi kawe uravunika ukobwa rero ufata ibyo ngibyo we wanga nka business kavuga ati gahunda yanjye ni yingiyi amadorari agomba kuboneka ugasanga nizo nzozi ugasanga ngo buzima babo niki wamubwira aya namahitamo ye narwo nshaka guhura nawe ngo mucire urubanza kobera ko abafite impamvu yabihisemo gutyo ariko ntago nabura kumubwiza ukuri ashobora kuba ari inshuti yanjye ashobora kuba ari umwana twakuranye you know ashobora cyangwa no kumuranka mubona mu muvandimwe wanjye ubwo rero ntago nabura kumubwira ko muri ako kanya ashobora kumva nta kibazo ariko akenshi ingaruka zigenda zigaragara nyuma yarabaye umubyeyi yarabaye umuntu nyine muri societe uburi muri societe uburi muri societe nyine ituyemo nabandi bantu bijase gusobanura ko niba wangiritse uri bwangiza abandi niba uri kurera uzarera umwana ufite trauma zose wagendanye nazo cyangwa se wagiye uyoragura ahantu hose wagiye unyura ubwo ni ukuvuga ngo umwana wawe uzamureresha trauma ufite nawe umushyiremo trauma nawe azareresha abe trauma ubwo urumva iyo cycle niba ari abantu ijana cyangwa 500 mu mudugudu umwe urumva bimeze gute ni ikibazo ariba Christine ngabyo rundi batangiye utubwira ku bantu bagira trauma cyangwa se society ka judging abantu bitewe n'ubuzima bakuriyemo cyangwa babamo hari wa muntu ubabwira ati ngiyewe bisigaye byitwa ko nari part of talent ko umuntu ashobora kwambara ubusa kabereka uyu munsi nakabereka imwe side yahindukiye bisigaye bifatwa nka art kuri guseka cyose ari ngiyewe rero tukiraho wari uri kuvuga ngo nakazi kera nari mfite umukecuru muri famiye nawe ajya gutubwira ngo akazi ndashobora kuraga umwana ntuzagakora cita uyu munsi rero sinzi nimba ugiye kutwereka icyo gice cyawe cy'umubiri ako kazi ushobora kuvuga ati rero nakoze aka kazi kwikunda nyine narikunze ndashaka ko umwana wanjye ujye ubikora ukazaha n'umwuzukuru n'umwuzukuruza bivuze ngo akazi utaraga umwana wawe nubwo waba ugakora kuba ko wenda ari ariko muri icyo gihe wumva ko nta kindi kintu washobora kuba ko abantu bose merutse kubona IG Live ya Isimbi Isimbi ni wavugaga ngo abana babazi ko ngo bashaka kuza muri Nigeria gukora nk'ibinkora akavuga ati aya mafaranga kuyabona taravunanye nuko ngo abantu babumva ko ari amafaranga yoroshye kubona ni amafaranga yoroshye kugeraho ariko ntago yoroshye kuyabona urumva rero itandukanyirizo ni akazi nawe n'ugakora uwo ari wese bavuga ati ni akazi kagoye ntago nakwishimira ko ari umuntu nkurikira n'ugakora ushaka gushyiramo abandi bantu uzarebe ntabwo ushaka gufata murumuna we ashaka gufata umwana we ashaka abandi bantu bo ku ruhande kandi ari business yunguka nimba ugiye mu kirombe cya muri Congo ugakubitana ni ugapfubirana n'ikirombe cya diyama ntekereza ko cita ntabwo uzajya kumpamagara njye uzabanza kumuvandimwe uzabanza kuri wa musheri wawe nge nzaza nko mu bantu ahasigaye mutuvunga kuva ati nge tujye kwirwariza urumva rero akazi utaraga umuntu wawe cyangwa utakwifuriza umuntu wawe nubwo umuntu agakora ntago tukwiye kumutera ibuye kuko ntago tuba tuzi impamvu ababikunda ariko ari igihe aba nta choice afite rigacita nabona umuntu umbwira ngo ibi bintu ndabikunda hari umuntu ubijyamo azi ko azabisohokamo ariko bikageraho akisanga ahantu adashobora gusohoka ni ukuvuga ngo yageze ku rwego akavuga se nzakora akahe kazi ninde uzampa akazi ninde uzemera ko ni hehe nzajya gusaba wenda inguzanyo muri banki bakanyemerera nzazana izihe credentials nyine bikagora icyo gipapuro kitubwiye ntagenda kakubwira ngo ngwino ujye ku munzani dupime uburebure tuguhaye miliyoni 5 kubera wujuje ibihana bibaho hanyuma rero uti hari igihe bibaho wenda kubera ari amafaranga ariko cyuzuzo hari n'abakobwa babaho mu buzima wiyikundira abapapatu yikundira abasaza bafite inoti tukavuga ati abasore ugasanga n'umukobwa mutoya ubona impamvu bitera ari iyihe akiyumvamo ko ariyo range ye amafaranga araryoharega amafaranga araryoha niba nyine abonye uburyo bwo kwirira amafaranga bworoshye hari umuntu uzajya uyamuha azajya amubwira ngo nkeneye rent akayamuha inshuti zanjye dukeneye gukontribua muri ibi niba akabimukorera of course azabikora ereka twese ntabwo tuba twarabuze ahantu tunyura serivisi ko hari umuntu nyine ujyayo akahita you know
kitagwayo tout simplement kandi bikamugora kuvayo ikindi arabantu bikundira ubuzima bworoshye it is as simple as that harunze ufite timeline kuri IG yanditse ngo success is sexy. Oh yeah, success is sexy. Of course, it's sexy. It's sexy. Muri. It's not sex. Comes with the sex and success. No. Success. No. Uri successful. Nuvuga ngo birakubereye. It's kuba sexy no kuba urasa neza nyine uraberewe. I mean iterambere riberanye iraryo nyine umuntu wateye imbere uteye imbere cita urasa neza birakubereye you get out of your car ufite akamodoka kawe uhisohokamo it's on your own wabigezeho ku bushobozi bwawe so it's very sexy it's appealing no ku mufiance and that is neza ko kuri akavuga ati I have a man you know akorora so it's sexy I'm pretty sure na Christelle nyine papa wabana aramuri akavuga ati ma femme ari ukuntu ameze neza you know her brains ese tukugarutseho uyu uri kureba boyfriend wawe en fait agomba ko ari nawe fiance kuko ariko se gahondereka ibihari cyuzo rega nge nawe turaganira cyane kandi ntabwo ari ngombwa ngo mvuge ibanga ry'ibyo wambwiye oyo iyo uri kumureba uyumva gute ndamwishimira twe waduhi aho kuntu mba numva mfite ishema urabuge tubimubwira cyane ngenda bikubwira iyo nkwishimiye iyo nteye ishema iyo uri umuntu wanjye ngomba kubikubwira neza nayo ntabikubwira uzabibwirwa nande uyu ngomba kubikubwira oya ego ariko muri amubwira n'ubwira ati yes oya iyo twicaye turi kurebana tukaganira nyine ubundi ngataha nawe akaguma mu rugo cyangwa tukakagiwe nanjye nkagi wanjye yagusuye mu rugo oya twagiye gusangira twagiye gusangira ahantu heza nka you know nkaha turi tukicara tukanywa ka soda cyangwa ka wine ubundi nyine tukaganira uko wenda umunsi wagenze cyangwa icyumweru cyagenze akazi arimo akazi ndimo you know niyo umuntu yaba afite stress ukamubwira uti ariko I'm proud of you urimo urakora cyane ndabibona ko uba wavunitse wagize gute so mfite ishema ntewe ishema nuko mfite ubuntu nkawe kuko nzi kuba wakoze cyane that's how it goes you know cita umutima ni batari bawugu niyo mbo umutima batari bawugu fiance yigireho abaparitse fiance yigireho utaza nibyo yakoreye n'umuntu witwa Anto reka twikomereze Christelle cyuzo ari kutubwira ingaruka cyangwa se ibitera umukobwa cyangwa se umugore ufite n'abana kuba ati ngenda bataye ngiye Nigeria gushaka ibirayi by'abana ngiye Dubai ngiye South Africa ngiye aha naha gafata indege umukobwa rwose kagenda muri business class ku myaka ya 20 business class ayihoramo nibura buri cyumweru ameze nk'umuntu wa guide agenda gatembere ibyo bintu kubera iki society kwiriye kubifata nk'ibintu bidakwiriye kandi we bimugirira akamaro icya mbere ntago nagombye kuvuga wa muntu ukora kari akazi ntago kuko ntigeze ngakora ntago nagombye kuvuga ngo kucya gakora nicyo kibazo buriya umuryango mugari nyarwanda ni nacyo kibazo cya mbere ufite ku bintu umuntu uramubona ugahita utangira kumutekerereza so afite impamvu yo kubera bikora gusa icyo nzi icyo ni ukubera ko nina hari ubundi buryo ashobora kuba yabibona niko ntekereza yuko abantu bose babona ibirayi no se cita kuba wariye ibirayi ugeze ujya Nigeria hari ubundi buryo bwose ushobora kuba wakora ariko n'abatipe barahari bayakorera gusa nzi neza yuko ibyo birayi ajya gushaka ahandi nina hashobora kuba uburyo yabushakamo nabyo twavugaga ngo social media iki n'ikintu yazanye nuko hari utundi tuzi yazanye cyara twumvaga ari utuzi tubi cyangwa ari utuzi wenda twangiza sosiyete so social media ifite ukuntu isigaye bisiga amazi ikabyita ayandi mazina ni nabyo biri muri episode nshya yishya mu buri wese yatanze ubuhamya ariko wanabonye ariko yabivuze igice uwitwa yisakiza avuga ati nkanjye wenda byiza nkumbaho rwose abantu kuri social media rwose nahahuriye n'akaga baze kureba link episode nshya yishya yo kuri YouTube cyuzuzo bigeze uhura n'akaga kuri social media kuba wazigeraho byabaye ibintu birebire byari biturutse kuri video ya Amalon by'ukuri noneho nyine abantu baravuga bati ariko ni gute ushobora gufata indirimbo y'urukundo ugashyira script yayo mu gihe cy'abacakara bo muri Amerika hahandi nyine bajyaga gutoragura coton ngo ni gute ushobora kuromantisa nyine ibintu nka biriya
nda nyine biba nyine video abantu barayanga pe ngenda ndi mu bantu bavuze nta ariko yes byari bihe bibi cyane ariko ntago twakuraho ko abacakara bako oya ntago twakuraho ko bacakara bakundanye barahuraga bagakundana yes bari mu kaga bari mu bibazo ariko barahuye barakundana abantu batiwe nango bishoboka ndavuga nti ni naho havuye tradition nk'icyitwa jumping the broom kuko kera abacakara ntibari bemerewe gushaka ariko kugira ngo berekane ko hagati yawo nyine urukundo rwogeye iyo couple yemewe bagasezerana gute bagashyira umweyo hasi bakawusimbuka niho tradition nkizo zavuye dufite amaseri nka roots yagaragazaga yes arimo arahunga arimo arirukanka arimo arakoreshwa uburetwa ariko ntago byamubuzaga kugira kakamo magatoye ko guhura n'urukundo bo rero umva byabaye birebire ariko commentaire nini byari bimeze bite byabaye birebire batangira kungereranya ngo ni ngo na tete vide umva byabaye ibintu birebire I was like you know what ngo ni mitekerezo yo muri Afrika oya berekanaga oya ntayo berekanaga ko mu mutwe ari vide ubwonko bwavuyemo kera ni hanze bavuga ngo akenge zero waje kubicika gute rero nageza umbona na mpamvu yo gukomeza kuburana n'abantu kuko kuri njyewe kuburana cyangwa kugira deba n'ukumva impande zose nshobora kuba ntari guhuza nawe uko ndi kubyumva nkumva uruhande rwawe ukumva uruhande rwanjye tukaburana ariko iyo haje mu gutukana I don't really like it kubera ko kujya kwerekana ko umwe arusha undi bitutsi ntago ari byo biri bugaragaze ko wamurushije ubwenge ushobora kuba ufite amagambo menshi kundusha ntago bivuze ko wandushije ubwenge cyangwa njye nkaya kurusha ntibivuze ko ibyo ndi kukubwira ari byo biri mu bwenge kurusha ibyawe c'est juste ko nakurushije umunwa it's as simple as that ariko iyo ndi muri debat nkakumva ukanyumva ntihajyemo ibintu byo guterana amagambo no gutukana at the end of the day point yawe ndayumva point yanjye uyumve hari igihe ushobora gutuma mpindura imitekerereze nkumva aho waturutse nawe ukumva aho naturutse tukumvana kuko kumvana debat ntabwo ari ukuvuga ngo ibyawe ndaje mbyice mbisenye bibe zeru no ni ukunyumvisha impamvu wowe wumva ko bigomba kumera gutya nanjye nkakumvisha impamvu bimeze gutyo tukagira aho duhurira cyangwa se ukansinda yes kubera ko hari igihe nshobora kuza muri debat mfite ibitekerezo bibi cyangwa nkagutsinda ariko hataje mu gutukana kuko iyo utukanye hazamo gushyuha imitwe noneho mugatangira kurebana kuri kote zitari zo ngwe dayeri wanyu ngwe dayeri ngundi wowe nguteye gutya like tugatangira kwatakana hatari ngombwa kandi twari turimo turagaragaza ubwonko bwacu ko bumeze urumva rero ko njyewe bene nk'iyo debat I just remove myself from it ubundi ukiburanya wenyine hanyuma Christe wowe wigeze ugira ibihe byo kumva wanze social media akavuga tariko ibintu bibaho dore runaka baramuvuga gutya nanjye none cyangwa se ukabugira nk'ikintu ugira attention uvuga uti eh social media kamara nk'igihe runaka wayanze bigeze kubaho ya ntago nanze social media kubera nuko iyo mfite abana bakiri bato bakifite nk'umunsi y'umwaka nge mva kuri social media hafi ya zose Instagram ngasezera na konti nkayifunga ubu uri bucuru ubu none afite imyaka ingahe ni mukuru afite imyaka 5 gutyo gutyo afa harya ni batatu nabana nakutuvuga umubare ukora abana social media nkayivaho gutyo Instagram nkayivaho WhatsApp nayo nkayikoresha gake inshuti zanjye zabizi ko iyo mfite utubebe turi hasi social media manyivuye ntabwo ari kwa ko wenda mbona ko ibintu abantu bavuga byose atari byo ahubwo ni ya addiction urabizi nawe iyo wagiye nko kuri chat ubona umeze gutyo mu buriri gusa uri kuri social media ntabwo byakwica umwana arimo arava ku mbuga nkoranyambaga kinzira mu buzima busanzwe at least wowe uri connected n'abantu muri kumwe ntabwo uri gusa kuri social media ikintu njyanye nkora nk'iyo nk'inshuti yanjye bari kuyivuga umuntu nzi bisanzwe pana kwa kundi ukunda Eminem mwumvira hari ukumvura muhataniye cyangwa undi muntu iyo umuntu muzi uko asanzwe ameze karakteri ye nyizi nzi uwo ari we umuntu akamuvuga nawe kuri social media ndaza nkarurwana ndaza nkavuga uwo nzi nimba bari kumuvuga ku kintu kitari byo rwose comment yanjye nyishyiramo imuganishaho ibindi hari igihe baba bari kurwana intambara nkabona rwose nanjye sinakora nkabyihora nyine nkabisoma nkarenza muri bwa buzima none ubwa social media Christella hari igihe umuntu bamujajinga atari uko yakoze ikosa ahubwo ari ukubera ko
ibyo akora ari wa muntu bihoramo ntacika intege akagira consistency ukabona ejo akoraga ibi yabikomeje yabikomeje abase buriya runaka ntabapfumu cyangwa se buriya dore ko ari n'umukobwa buriya dore ntarashaka n'umugabo buriya wenda ari mu bintu bibi ubona society biterwa n'ikibyo byo ngibyo amashyari amashyari nago yabura uvuze consistency ndanibuka ari umuhanzi umaze iminsi avugisha abantu so abantu bakavuga ngo ni cyamamare abantu abantu akagwe yaravuze ngo nabanibwe mais bon ariko uyu muntu ari umunebwe rigana uyu umubwiye kuri umunebwe yisubiraho kera turi abana bajya batubwiye ati wa mukobwa ari kuri aho nuzavama iki ati ko ntakari mukora iyo umuntu ari akubwiye ngo uri umunebwe yagumye kugutera ishema ryo gukora ariko nawe arakora ababwirwa ko abanebwe bakababara nibifura ukabifata nkaho ari kumurwanya kumwegezayo nase Julius uriya muhanzi ntago akora kiriya cyamamare ntago gikora arakora twemere arakora kuba atari yagira view miliyoni 50 cyangwa iki nabyo bizaza reka abantu bose bahera kuri duke ariko ushobora kuba umufana we ntago ndi umufana we mu buhe buryo nkunda umuntu w'umukozi byarakurenze no nkunda umuntu w'umukozi nkunda umuntu w'umukozi iyo umuntu ngiye wakora nkabona ko yashyizemo imbaraga ze zose si yaryamye arabishaka nzi neza ko ikoze cyane wakora amasaha 15 Julius reba ukuntu watangiye reba ahantu ugeze reba akazoza kawe urumva nawe bizagenda neza bivuze rero ngo rero Bruce Melody Chapeau komerezaho abaguca intege nushaka kujya uduhe indirimbo eshanu mu cyumwe tuzumva neza akarimbo kukunda na kare Catherine Catherine yego ariko indirimbo hafi ya zose azanye ni ngiyi bado uri kwibyina n'abagore ndi kwibyina n'ababebe no indirimbo ze zose wumva ari indirimbo zikuvana muri bya bihe bya covid tugarutse kuri icyo kintu cyo kujajinga abantu bitewe n'ubuzima umuntu abamo runaka ikindi kintu sosiyete nyarwanda ikunda kujajinga cyangwa se ikunda kugeraho inkeke ariko mu buryo njye ubwanjye personally nita ko budasobanutse ni ukuba umukobwa yibana cyangwa muri ghetto urugero nkawe umukobwa uba muri ghetto imazemo n'igihe ugasanga umuntu atekereza avuga ati buriya cyuzuzo ugaba muri ghetto ye agacupa ka buri munsi cyangwa se wenda hahora ibintu bitari hari ibintu byinshi society judgingiraho umuntu uba muri ghetto nka experience ya ubundi n'ubuzima bameze gute wari sawa rega nta nubwo ari ghetto uziko twavugaga ghetto like ni hahandi nyine tu ukinjira umuryango ukandagira kuri matera cyangwa iki mba hantu n'undi wese waba uri mariye yaba ntabwo ariko bimeze nyine mba ahantu hazima tout simplement ariko oya ibintu byango gitumbo je sais pas nyine wenda privacy yanjye kwa gusura turi kumwe na Austin tukuzaniye inkoko ngino kandi naraha filime akavido ngashyiremo nakisha umva niba ugafite do I dare you ugashyiremo tuza aba ahantu heza kabisa wagira ngo ni umujeni mariye kabisa uhaba wenda ugira akazi ka ntacyo hatwaye urumva uba waragiye ubikorera gahoro gahoro mfite aho nahereye njye nabanje kuba muri home imyaka nk'itanu kuva nazi Kigali nawe gahano muri Saint Famille ni home zari nziza zitampenda zingana n'ubushobozi nari mfite icyo gihe nyine ntabwo nari kwipasa muri mwe 2017 ahubwo ndibutse ari yari ndi gushaka inzu nyine umukomisiyoneri antwayeyo ahamagara nyir'inzu aramubwira wasanga ari unumva ipina akahita avuga ati ni njyewe cyangwa abantu benshi bakikeka cyangwa abantu benshi bakikeka ntaganzi noneho nyine yaramubwiye ngo hari aba landlord badaba bataba bashaka nyine wenda nkibamo mu gipangu kimwe cyangwa yaragasemo kabiri akavuga ati wenda sinshaka abantu bafite abana kubera ko ahantu ni hato byabanga it's understandable cyangwa akavuga ati abasore niba ari abantu wenda bagira urusaku rwinshi bakunda gucuranga cyane hano turi mu gipangu kimwe bishobora kubangama ariko ntacyo yavuze yahise amubwira ngo nese ngo ni umuntu wibana ati ati ibyo ni sawa ati ni umukobwa nyine ngo ni umukobwa ngo yangu izo ndayangu zihorere ngo zinzaneho I was like wow urumva ntabwo anzi en fait twari turi tukiri kugenda nyine landlord yakwisinda atarana mbona ariko mu mutwe
urabona ba commissionnaire bafite telefone nini irimo amafoto akwerekana nyine none bafite na telefone gato akunda kwita bafishe gusa yashize mu speaker no kugira ngo kwemeze uburyo afite amasomene. I was like, you know what, yes, ambwira ngo yangura umukobwa yubashye ndambwira ni wiruha wiruha nukuri ntabwo yonzu nayibamo ahubwo uyu nguyu yazana nteza nibibazo because abantu benshi bakunda kujudginga gutyo. I'm sorry to say so ariko nuko bafite aho bahurira n'abantu nkabo ngabo to me kuko kujya kunjudging utanzi unzi gute uzinkorera iki uzinko abakobwa kenshi birabagura no kubona inzu bajya kwibanamo nyine kobera ko abantu bahita bagutekereza ukundi et pourtant ntago abazi aho ukora ntago abazi aho winjiza ariko umuhungu araje juste arakubwira ngo ndashaka inzu uyisu yimuhereza wese uzute kwa ticuruza cyangwa ndarara pfumura amazu eh you know eh ariko nyine natangiye kwibana gutyo nyine oya nabanje kubana na grand frère hanyuma aza kwimaria ndibana ni ngubu at least nyine mbanda ahantu mukopi nasuye aturutse mu ntara wenda bitari mu bintu bya covid aho kugira ngo ajye gushaka ahana kodesha aruhe azi ko afite cyucyuri yajyaza nyine nkamucumbikira mubyeyi wanjye je Kigali ntago ngomba gushaka ahandi hantu afite umukobwa we yaza karara you know ibintu nkibyo ndanye nkumva ndisanzuye at the end of the day umuntu aba yayakoreye ayo mafaranga sibyo uko yabangana kose igihe rero mvuze ngo mfite amafaranga ku kwezi nshobora kuvuga nti wenda ndakuramo budget yo kodesha yo kugira gute nta muntu nagiye kuyasaba why not ariko biraryoha pe gufungura inzu n'urufunguzo rwawe nta muntu uri kukubwira ngo ni sawa cyane ni sawa biraryoha cyane ukigenga bituma unamenya ubwenge bituma umenya ku budgetiza kuko mba nishyura umuriro mba nishyura amazi mba nishyura umutekano mba mfite umuntu uri bumbaza amafaranga y'inzu y'ukwezi bituma nyine hari reality umenya biruta gusohoka mu nzu y'iwanyu nyine uhita winjira mu nzu wenda yawe n'umugabo wawe kuko aho ngaho ubutangiriye azi aho ujya kwiga ibintu byose ariko nkanjye ndabizi uburyo ngomba ku budgetiza ndabizi ko hari dépenses zitari ngombwa ngomba kwirinda aka kanya n'igihe naba narashatse you know urumva nyine tuba dusa naho nge n'umusore dushobora kugira ibintu twumvikana kimwe aho kugira ngo ajye kunsobanura impamvu ibyo bintu bitagomba kubaho ku spending amafaranga menshi ku nkweto you know ariko barayawe eh ariko iyo washatse nyine barayanye umwembi kuwe nturashaka niyo nibyo ndi kuvuga ko ubu ngubu ndi kubyiga guha priority ibintu byibanze kuko wenda igenda nari nkiba mu rugo nashobora no gukora amafaranga make akampfira ubusa kurusha uyu munsi atampfira ubusa kubera ko icyo gihe nabaga ndi kuvuga nti ah mfite tike ibindi byarangiye nkayakoresha uko nibone ariko uyu munsi ndabizi ko ngomba gusavinga covid yanyigishije ko ejo n'ejo bundi nshobora kubura akazi so akazi nkabuze se ndi busohoke mu nzu njye hehese ibitekerezo bikomeye banze yagahonda yegere twarakuze ndi kubona ngo narakuze iriya gahonda iregere cyucyuri wa kera muri tonkome no kubura wow are you proud? I'm so proud. Oh, thank you. I'm really proud. Rero iyi ventaye banguhobeye cyane ariko nyine katwihaga iyi ventaye uri kubona cyuzuzo izarangira oya nta pressure ukuntu ari kwitwara kuri social media muri iki gihe ukuntu yahindutse nta pressure ndi kumushyira ndi kuvuga pressure ndi kubona izamusiga yivante no izamusiga ari muzima n'abantu ndi kuvuga gutera intambwe nk'iyawe akambika impeta akinjira mu rugo akarongorwa nk'abandi oya ntago ari pressure n'umuntu mukuru umunsi bumvise ko icyo giye bazaje nakoje commentaire yawe kurikije ko nasigaye yitwara ibitekerezo atanga ku bintu byo gushinga urugo no iki cyuri kiza cyane kwa ngo ara she's growing ari gukura umunsi ku munsi nicyo kiza cy'umuntu ukura nako tukagumye gukora nk'amasabune ya endo message igashira so ari gukura neza ari gukura yaguka mu mutwe yaguka mu bwiza yaguka mu bintu byose nta pressure nta pressure ngiye niyo mpamvu societe nyarwanda nicyo kintu njya ntacyumva bakaba banasaza se nta muntu ese wa muntu bigeze ese ku myaka ikubanye yibigeze ntabwo umunyamaza ni se ti by'urukundo rwe na wa mukobwa nkabona ararakaye aracyari umubebe niyorere buriya umuntu arimenya buri umwirukanza umuntu arimenya buri ari gushaka ibirayi ari gukusanya se ti andusha imyaka 9 akarabyo arakwemera byanashoboka rero niba se ti 15 you know Uwa chumi ni tanu kwa njia hichi nani makumia ni nyo. Niwa ufite chumi ni tanu ni bjara kukurusu. Na achibazi. Jemi te 25 aniseti andoshumi yaka yungi.
25 nzaza umwaka utahakurikiyeho kuyigabanya arakwigabanya cyita kuyigabanya akanjya nyayo cyuza arayize imike ya cyane Yeah. Hanyuma nibyo ngibyo mugende murebe ikiganiro gishya kitwa Ishya. Ni buri wa kane kuri televiziyo y'u Rwanda guhera saa 12 z'umugoroba. Hanyuma bakagira na rebroadcast ni kuwa gatanu kuwa gatandatu ya masacu. Kuwa gatanu ni mu gitondo saa 3 niba ntibeshye. Ariko ni nyuma ya waramutse Rwanda. Hanyuma ariko no kuri YouTube channel yacu ikiganiro kiba kiriho abantu bajye bajyaho bakore subscribe. Kugira ngo nyine bamwe bajya kwacita bajye bajyayo ubundi bahite baza nyine wacu abarebye iki kiganiro ndifuza ko abanza bakakora ka geste niba uri kureba iki kiganiro andika ngo ishya urabona chaîne iri officiel iriho ibiganiro bamaze gutambutsa n'ama promo yabyo atambuka mbere ubanza ukandi kuri subscribe ubundi ugari kureba iki kiganiro numara kureba iki kiganiro ugende urebe ishya nshyashya noneho turaje turyoherwa cyane hanyuma rero akantu kanyuma cyuzo hari ibintu nari nsomye kuri internet cyanye na n'ikigano cha gukora na nago ngiye kukikubwiraho cy'uburyo kibitekerezo cyangwa se ubuzima bw'umuntu uri kugana mu gihe cyo gushinga urugo ko atangira kwiyumva social medias ntabwo ari wowe ndi kuvuga uburyo watangira kwiyumvamo nk'umuntu ushaka urubyaro karakteri zirimo kumva kunza abana cyane kugirira amatsiko nk'umukobwa igise kimera gute ese umuntu uri kumwe n'umugabo mu rugo yemeze bite bya bintu umuntu atangirira kugira amatsiko hari imbuga zivuga ko ari bimenyetso by'uko hari kiba cyegereje cyangwa se ari byo buri gutegura muri wowe acyuzuza ibyo aribyo byose mu buzima bwe ateganya igihe kizaba Marene wenda ari Aisa cyangwa ari Michelle iradukunda cyangwa se Antoinette Cyangwa se nda Marene akaba Sandrine Isheje ubukwe bwa cyuzuzo Jean d'Arc ubutekereza gute bizaba ari sawa cyane bizaba ari sawa icyo ufitiye amatsiko kurenza ibindi rero ni iki ayiwe se n'umubwa wunye bise ngira ubwoba uriya nkunda fete ariko nkunda fete z'abandi nkunda kujya kureba iby'abandi nyine bakaba bicaye hari andi mo ndabasotora nk'iyo umugeni cyangwa umusore tuziranye nkajya mabwira nti biteze ariko kujya kwicara hari arange bari kundeba mise mbishushanya kandi noneho ndi utaye mu nzu imwe n'uwo muntu ntari usoke ariko bizaba ari sawa tu umuziki gutse ubwoba ni ikihe muri ibyo nagari ubwoba ariko buri gihe impinduka cyane cyane ya mpinduka y'ubuzima bwawe bwose hari ukuntu nyine isa naho igukanze kuko it's the unknown nubwo bwose aba ari umuntu wahisemo kuko ntabwo nzashaka umuntu nahisemo nawe wampisemo nkunze nawe nkunze urumva tuzatubishaka tunabyemeranyijweho ariko ntabwo bikuraho kuba ufite ka kantu ka ko uvuga uti se bizagenda gute you know ese ese nyine ni dushwanyaga wenda buri wese agatahiwe you know ukabuzi ko nyine ushobora no kwivumbura ukizunguza ukagenda nawe akagenda ubundi nyine mugatuza ubundi mukaza mukabiganira ubu ngubu ko tuzajya twicara tukabiganiraho mu nzu hanyuma turi tukabikemura turi gusoza noneho sasa hari bya byiyumviro kwa kunduri kwiyumva muri rusange kijyanye no kubyara kigitekereza hanyuma kintu nshaka kugeraho I really hope ko nzaba mbishoboye nizeye ko nzabona urubyaro nuri cyumva ko utabishoboye oya hari impamvu nyinshi n'umugisha rega n'umugisha nicyo nashaka ko kuvuga ntago ari ukutabishobora ko kuvuga ngo ese ngo niyo nganzaye twita bikunde you know imana yarabimpaye ibyo ngibyo ahubwo nyine igisigaye no kubona umugisha w'urubyaro byo bwifurije kandi uza urakoze abana bacu baza abawe n'abanjye bazajya bakina rimwe na rimwe kandi bazazira n'igihe kimwe ibyo ni ibya Christelle reka tugare ku musozo Christelle agira ikintu ubwira umuntu uri kukureba none ahangaha umuntu usanzwe uzi Christelle bisanzwe umu classmates undi wari wese ukuzi muri ubu buzima ndamwifuriza ishya n'ihirwe imyaka iri imbere ndamwifuriza kudacika intege turi mu bihe bikomeye dukomeze dukomere n'ubundi habaho kuvuka no gupfa ariko ibyo dukora hagati aho nibyo dusiga imusozi so ishya ni ihirwe hanyuma Jean d'Arc karame is gonna talk girl talk with Cyuzuzo and Keza kike ndagusuje
Chanda mukumbu ya chakeza na jikumbu. Chuzuzo. Nanjye kwisubiramo ntabwo ari ni Jesse. Jesse ni uvuga girl stock. Oh yeah, nagari Jesse I think nundi muntu. Njyana sabye kugoreza voice note mubwira cyuzuzo do muri America. Kugira ngo abashe kubivuga nyine gusha. Nako ajya kumera nka Jesse. Cyuzuzo and Keza. Keza. Ntabwo cyuba ivuga ngo cyu. Ugira abantu bakunda cyuzuzo rero. Ugira ngo Christelle ntavuze akajambo keza ngo ngwishye nihirwe. Igosha. So nanjye mbifurije ishya nihirwe. Nifurije hari umuntu uri kutureba buriya buri wese abafite ibibazo bye at the end of the day. Ubwo rero umuntu uri gukurikira iki kiganiro mwifurije guhirwa. Mwifurije guhirwa. Ikibazo cya nyuma gituje ari nacyo gisoza iki kiganiro. Umusore mukundana wamweretse mama wawe. Bye tugende. Kese utahe. Oya. Arabura iki? Mara gukurikira. No uri. Ugakoze cyane naho uta. Merci beaucoup. Cheetah Magic.